Cosa c'è ne? Nyakuwa Perezida wa Federasiyo y'umupira w'amaguru mu Rwanda, nyakuwa umuyobozi wa Skol, abayobozi bagenzi banjye b'ama ekipe batumiwe muri ibirori SG wa Rayon Sport, abandi bayobozi muri hano, abanyamakuru twubaha dukorana, bakunzi ba Rayon Sport, bafana ba Rayon Sport, namwe abaturage mutuye hano, mbanje kubaramutsa mu izina ry'umuryango wa Rayon Sport. Muraho. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo nyiramaso yerekwa bike, ibindi akiyebera. Nagira ngo amaso yanyu yaberetse. Mu minsi yashize si uko hari hameze. Ibi ni ukubera iki? Ni ukubera ko ubuyobozi bwa Rayon Sport, umuryango wanyu, bukorana neza n'uruganda rwa Skol. Hashize imyaka umunani, hafi icyenda, Rayon Sport ikorana na Skol. Hari amasezerano aba yarasinywe hagati y'impande zombi, uruhande rumwe rukagerageza kubahiriza amasezerano yabo. Ariko nagira ngo mbabwire ko ayo mazu mureba ni biriya bikorwa, ibikorwa byakozwe birenga miliyoni 500, hafi miliyari, ntabwo bikwiye mu masezerano twasinyanye. Iki ni igikorwa Skol yakoreye Rayon Sport, ariko n'abanyarwanda muri rusange, kuko hari benshi bazaza kuhakinira. Ibyo nagira ngo rero mwese munyumva, mwese muri hano, tubikuriye ku mutima, dushimire Monsieur Ivan, uruganda rwa Skol n'abakozi ba Skol, kubera iki gikorwa cy'intashyikirwa mu masezerano yacu, mu mikoranire yacu. Mama shimukiye ku mutima. Murakoze cyane. Ibi byose ni ukubaka Rayon Sport, umuryango wa Rayon Sport. Nk'uko yabibabwiye, ekipe y'abagabo irahari, ekipe y'abagore nayo ibonye yaratangiye, yatangiye shampiyona. Tuzatangiza na akademi y'abana bato. Twagombaga kuba twarakoze kampu yabo muri uku kwa 12, ariko ntibyashobotse kubera akazi kenshi. Ariko mu kwezi kwa 6 kwa 7 akademi y'abana izatangira. Ibyo byose buri mu byo Rayon Sport yiyemeje byo guteza imbere umupira w'amaguru mu Rwanda. Ibyo byose rero turabikora mu bufatanye buri mu masezerano n'uburi hanze y'amasezerano Rayon Sport ifitanye na Skol. Icyo nakora muri aka kanya mu izina ry'umuryango wa Rayon Sport ni ugushima, no mu izina ryanyu mwe muri aha ngaha. Ubu rero ibi byose birimo birakorwa kugira ngo Rayon Sport, ekipe yanyu, nk'uko yabyifuje natwe tubyifuza, hariya hose hazuzure ibikombe. Ibi ni ugutegura igihe kirekire n'abazadusimbura bazaze baharanire gutwara ibikombe, kuko iby'ibanze bizaba bihari, tuzaba twarabiteguye. Yakomeje ku mupira dufite, kuri mate dufite ku cyumweru kwa gatandatu. Ni byiza ko uyu munsi ubaye mbere yo kuwa gatandatu. Baravuga ngo football ce n'est pas la guerre, ntabwo ari intambara ariko ni urugamba. Tuzakina umukino, nagira ngo ndizeza abari hano, intambara ni nk'iyindi. Dufite abakinnyi beza, dufite ikipe nziza, kugeza ubiri imbere
hasigaye imikino ibiri twarangiza fase ari mwese muri hano ndabasaba kudushyigikira imyaka ishize ari itatu tudatsinda APR tuzakina ku wa gatandatu ni ugupfa cyangwa gukina do or die nagira ngo abari fite mu nshingano bose kuva ku bakinnyi abatoza staff technique admin staff namwe abanyuma hano n'abarahana twambare urugamba rwo kuwa gatandatu tugomba gutsinda Bizimana nyakubahwa perezida wa federasiyo ari hano icyo namusaba twagiye tubona ibidakorwa ibyo ni abantu ku giti cyabo ntabwo ari federasiyo iba yabatumye adushakira abasifuzi beza ahandi batureka ibyo turabimusabye n'abakora amakosa ntabwo ari federasiyo iba yabatumye ni abantu ku giti cyabo ariko tuzi ko ari inyangamugayo tuzi ko ari abantu bari porofesiyoneli turashaka abasifuzi beza maze ahasigaye mwe mwese muzaze dukine umupira hazaba harimo no kwishimira ibikorwa tugenda dukora ahasigaye ni kuwa gatandatu ekipe y'abadamu mwayibonye mu kanya muraza kuyibona kuko Rayon Sports nk'umuryango w'abanyarwanda abadamu abana b'abakobwa bafite uburenganzira bwabo bungana n'ubw'abahungu ibyo Rayon Sports yabitekereje yashyizeho ekipe yabo yakinnye mate ya shampiyona ejo bundi dutsinda ibitego 16 banza hari dukwiye kujya mu cyiciro cya mbere hari ariko reka tubanze turangize iby'amategeko asaba nababwiye rero ko akademi nayo izatangira abana batoya mu kwezi kwa gatandatu nkaba nongera gushimira gusoza nongera gushimira ubufatanye buri hagati ya Rayon Sports na Skol kandi turitegereza ko tuzakomeza gukora ibishoboka byose nuzaba kontinuwe n'orasiyo Nous serons fidèles. Nous reconnaissons chaque score et vous et tout le personnel. Vous avez fait, vous faites et vous ferons même pour l'avenir. J'ai dit que cela est en dehors du contrat signé entre Rayon Sports et Skol. Ça, ce n'est pas non seulement pour Rayon Sports, mais aussi c'est pour tout le monde, c'est pour. Pour d'autres équipes vont venir et vont s'entraîner. Vous avez contribué énormément aux efforts dans la fédération des clubs pour le football au Rwanda. Je vous remercie, je vais vous donner un remerciement au nom de tous les fans d'Orient Sport. Aya ni amafaranga yagiye ahangaha yahagiye kuko tunywa Skol n'ibindi binyobwa dukora nk'abantu bari responsable niki wahemba Skol uretse kunywa ibinyobwa byayo ndabasaba rero mwebwe n'abandi banyumva uko Skol ikunda Rayon Sport natwe tuyikunde tunakunda ibinyobwa byayo harakabaho Rayon Sport harakabaho Skol Thank you.